Gazi ndabashimiye mu mukomeje gukurikirana irindi banga TV show. Uyu ni wa mwanya turebera hamwe ibigezweho muri travel operation, yaba kubifuza gukora mu mahanga, kwiga mu mahanga ndetse no gutembera, tutibagiwe n'abashaka gutura mu mahanga. Uyu munsi rero nk'uko bisanzwe, nk'uko mumaze iminsi mubinyishyuza bigaragariye ku kiganiro twakoze, abantu benshi bagiye bamwinyishyuza bavuga bati kuki utamugarura, bimeze gute? Uyu munsi namubazaniye ngo ababwire cyangwa se abasubize ibibazo byose mwibaza kuri uyu mugabo. Nirinze kumuvuga izina kugira ngo aze kwivuga ko ngo burya ngo nta muntu w'umugabo uvugira undi mugabo agomba kwivuga. Nicyo kigaragaza ko umuntu ari umugabo ushitse. So rero tudatinze tuguhaye ikaze kuri kamera za irindi banga TV show. Muraho neza? Muraho neza namwe. Nguhaye ikaze, ni karibu kabisa. Watangira utwibwira, ubibwira abakunzi bacu. Hari abakuzi nk'uko bigaragara muri comment bagiye bandika, ariko hari abatakuzi. Watwibwira? Murakoze. Nk'ibisanzwe nk'uko nari nababwiye ubushize, ntabwo bihinduka. Amazina ni Ndahimana Yves Pancras. Ubwo rero nishimiye ko mwongeye kumpa ikaze kuri iyi shene yanyu. Yego. Ngo ariko ngo bari bendaga kubakubita. Ndakudukubita rwose. Oya. Ngo waravuze ngo abantu benshi abo mwiganye, abo mwagiye mukina, iby'abana benshi cyane. Rero se ubwo nawe warabyemeye ko nabuze? Ariko none nabihakana mpereye ku kiko ko n'ubundi buriya abadukurikiye burya nibo baba bazi ukuri. So rero hari abantu benshi kabisa ngo bakubuze. Ese mu busanzwe ubushize twari twaganiriye ku kiganiro kivuga kuri Turukiya, ko ushobora kujya kwiga muri Turukiya, utubwira urugendo rwawe. Wagiye wiga, abakunzi bacu hari ahantu bagiye bambwira, nanjye ntari nzi aho ushobora kuba warize hatandukanye. Ariko uyu munsi tugiye kurebera hamwe, ese Turukiya wize, nk'uko wabitubwiye warize, uza mu Rwanda, urugendo wanyuzemo kugira ngo uve Turukiya uze mu Rwanda, ibyo ukora niba atari ibanga, kugira ngo ugende usobanurira inshuti zawe ko ubungubu turi kubikorera inshuti zawe. Ntabwo turi kubikorera. Yego, natwe ni byiza kuba twagiye kukubona, ukaba wemerewe kwakira n'ubutumire bwacu. Ariko ikintu cya mbere tugiye kukubaza, ese ko bavuga ko wabuze, waburiye hehe? Usigaye ukora ibiki? Ibintu nk'ibyo. Uva muri Turukiya waraje, birumvikana waje mu Rwanda, kiya mu Rwanda wakoze wahise ukora akahe kazi? Ese uyu munsi uri gukora iki? Mbese muri rusange abwira abakunzi bawe bakubuza aho waburiye. Icya mbere banje kubahakanira ko ntabuze, kuko ndahari nabo ubwabo bari kundeba kandi baranambonye. Icyo ni cyo cya mbere. Kubona ko sinabuze, mba mu Rwanda, mba mu karere ka Nyarugenge, mba mu murenge wa Mageragere. Kuko iyo nza kuvuga ngo mbi Mageragere, bari guhita bumva muri prizo. Kuko akenshi iyo uvuze Mageragere, abenshi bumva prizo, kubera yuko niho himukiye gereza ya Nyarugenge cyangwa prizo cyangwa se igororero. Nari nkoze ikosa, bayobozi mumbabarire, uyu munsi basigaye babyita igororero. Igororero ntabwo gereza ikibaho mu Rwanda, ni igororero. Niho ntuye rero, muri uwo murenge niho mbarizwa. Nkora ibintu by'uburezi bw'incuke, bw'abana b'incuke cyangwa se icyo bita nursery teaching. Nibyo muri iyi minsi ndimo ndakora. Bagiye kumbaza ngo bagiye kwiga uburezi, ariko byose bifite processes byaciyemo, ariko uyu munsi nibyo ndimo nkora. Urakoze cyane, ahubwo umpaye umurongo. Ubundi watubwiye ko wize muri Turukiya kuri scholarship. Ubundi
Turukiya wize iki n'ibintu wize ibijyanye n'iki muri Turukiya? Ubushize nari nabivuze ariko yenda sinzi nimba wakongera mutabyibuka, kutwibutsa. Ntacyo bitwaye. Yego. Ko ni ibintu bisanzwe nize ikintu bita pure economics cyangwa se economie pure kubaza igifaransa. Ubwo rero ntekereza ari cyo ngicyo nizeyo cyangwa se ariyo option ariyo cyangwa se faculty nize muri Turukiya. Okay, Imana ishimwe. Rero hari umuntu watubajije ikibazo, ubwo nagera nkubaza bitewe n'uko bagiye bambaza nanjye. Hari uwo bita Uwambaje Maria Claudine. Uwambaje Maria Claudine yabajije ngo Mani, uwitwa Emmy, tureka duhere kuri Emmy kugira ngo tubihe umurongo. Yavuze ngo atuye hehe? Cyasubijwe. Eha, aho atuye aravuga ngo yize kuri GSOB, Groupe Scolaire Officiel du Butare. Indatwa kandi ngo ari umuhanga cyane. Ngo kandi akunda abagore cyane. Nkunda cyane akundaga. None se uyu munsi ko avuga ko yambuze wakundaga ngo nanjye nakore niyongereye ngo wakundaga abagore cyane. Irindi banga ati ntabwo ndabavumbura uwo muntu banza muziranye ukonekana kuko muri kumushyigikira cyane. Ngo wakundaga abagore cyane. Aha, undi yavuze ngo uwo bita Uwambaje Maria Claudine nkuko twe tubuze. Ngo Mani Emmy wabaga he? Ubwo yaraye kubaza Emmy. Agira umunwa ibintu byinshi. Okay, aranawugira. Nitegeka Eliya yamwikomye ngo atereta Odine. Yes. Odine wiga biyoshimi kandi amubeshyira. Mutagiye no kunyibutsa abagore banjye. Ariko gusa ubundi reality irimo aho ngaho, icya mbere njye ntabwo nakundaga abagore. Yego. Sibyo? Yego. Ahubwo abagore bo barankundaga, ariko nabo kunkunda ntabwo ari ikosa, ahubwo ni uko nari nzi ubwenge. Babaga baje ngo mbasobanurire kubera ko nyine babaga batabyumva, bakaza rero ngo mbasobanurire. Matsiye nyine nawe urabyumva, abantu abakobwa barabizi, nawe warize. Ndabizi cyane. Ntabwo mvuze ko ari babwenge buke batanyumva n'abategarugori n'abari b'u Rwanda, ahubwo ni uko nibo bantu bakunda gusobanuza cyane, bakunda no gusabana. Niyo wanabikurikiranaga tukiga no muri interina, wasangaga aribo bantu baraza amaguru mu ibasi, cyangwa se ugasanga mu gitondo cya kare ugasanga abakobwa nibo bazindutse muri etide, mama ngo hari interogasiyo. Wasangaga bamwe barya. Ubwo rero ni icyo ngicyo bavugiraga ndabagore. Noneho hari ariko nta n'ubangata. Yego. Yego. Hari ikindi kibazo hano batubajije. Bavuga ngo akandi kantu mumutubarize amakuru ya sheri we Keza Pamela nimba ari we bashakanye, kuko couple yabo yari izwi for. Uwo bita Ngabo Frank wakubajije. Frank we, Pamela ntabwo ari we tubana. Nashatse undi, ariko ubwo namushatse kubera yuko namubuze nyine kubera izindi mpamvu. Hari uko byagenze sinabasha kumubona mu buriri irengero, usibye ko aho yari ari nari mpazi. Nashatse kuvugira kuri kamera. Ariko naramukundaga pe, ikigo cyose cyari kibizi. Noneho rero abatipe bagahindukira ngo nakundaga abagore kandi nari mfite couple izwi mu kigo. Urumva ko Claudine yavuze ukuri, wa mutipe agira umunwa. Ariko yihangane, ndanamuzi, ndanamusuhuje. Ndanamusuhuje cyane rwose, yumve ko musuhuje. Nabo ariko bajya banyandikira bambwira aho baba, dore njyewe mba nabivugiye ahangaha. Ariko Pamela ari aho mu buzima busanzwe, ariko ntabwo ari we twashakanye. Okay, ariho uwe wita, turagerageza kwihuta cyane kugira ngo tuvuge n'ibindi. Hari umuntu witwa Anselme
yavuze ngo umuyu muntu ndamuzi yari umuhanga cyane abahewe icyo cyasubijwe ko yananutse muzongere nagize nte uko yananutse ukumbuye guys reka mbabwize ukuri kandi ndanabashoboje ndanabashimiye yuko mwashyize commentaire ku kiganiro nakoranye n'irindi banga TV ariko kubura ntago nabuze n'ikintu mwagiye mubaza cyane contact zanjye ntago nazibahera kuri kamera none ahangaha nta nizo muzabonaho ariko muzazibona kuko ndumva ko nazo muzikeneye ikindi ndabakunda hari n'abandi benshi cyane nagiye numva mu mazina cyangwa senda no kuri comment mbibona mwese turaziranye muri inshuti zanjye ndabazi nanjye ndabakunda sinzi aho nigeze kubona bambwira ngo bankuye hehe mba mu Rwanda nabisobanuye kandi ndanahari nshimira n'irindi banga TV mvuga yuko ngo ari abacukumbuzi ngo baranshatse barambona yego nibyo nabahanga ndanabemera rwose kude shapo ku ibanga TV kuko namwe ku mugani nunze mu ry'abantu bashyizeho comment muri abacukumbuzi kabisa kuko nanjye ntago nari mbyiteze nagiye kubona mbona muraje nyine muransura mugira gute n'uyu munsi mwongeye mwantumiye noneho naje iwanyu ubushize mwari mwansuye mu rugo ndabakunda cyane nanjye ari irindi banga TV ari abafana ba irindi banga TV mukomereze aho ngaho mujye mukora subscribe ubundi ibindi gihe cyose ikindi mbemerera nuko igihe cyose bazajya bankenerera bazajya bambona ariko ari akantu kankomerekeje umuntu wavuze ngo nakundaga abagore we agakosore ako kantu agakosore rwose kuko ntago ariko uburyo noneho en general abagore bose ngo bari ab'umwami bose ngo burya abagore bose ni ab'umwami nibyo nyine ubundi nta mutipe mu kigo ajya gutereta umukobwa atanyuze ubanzaga kumuha uburenganzira ubundi basigaye babyita ngo ni pase yarazaga akambwira ati ko ari wowe ukominikana na runaka urabona nta matelefoni twabaga dufite icya mbere yarazaga akabanza akangisha inama wowe mwirirwana umubona gute yavugaga ko twirirwana kubera ko babona nirirwa bari mu gikundi ndi kubasobanurira hari n'utuntu tw'udufamiye najyaga ngenda nkora mu kigo kubera ko nashaje kera nzajya mfata abana nkabaorganiza nkababera nka pere wa famiye tugakora nk'akantu k'agafamiye nabaga mu bintu bya kirokore abana nkabaorganiza tugakora agafamiye ko gusenga habaga harimo inkumi nyine harimo n'abasore twabaga mu makorari nabaga muri sosiyete nyinshi uri muri korari uri umuhanga urira gusobanura ugiye ukora n'utugurupe twinshi nabaga mfite n'amafaranga mu kigo ako ngako nako ariko baranakaza barabizi ko nabaga mfite ku gafaranga waridangote mbese ubwo rero nkafata igikundi cy'abana nkabajyana muri kantine nabajyana turi mutipe sha tuzabatumaraho ariko ntabwo ari uko byabaga bimeze habaga ari mu buryo bwo kubasobanurira bwo kugira gute ibyo rero nibyo bashingiyeho bavuga ngo ngewe ngo ndi umwami w'abagore ariko si umwami w'abagore aracyabaho oke ngayo nguko rero ubwo barasubijwe ubu ndumva ikiganiro twagifungira hano barasubijwe nizere ko abakunzi bacu mbavuyemo umwenda bari barakumbaje cyane ubwo wababwiye ko nimero utazitanga wabarangiye aho batuye nanjye bashobora kumpamagara bamugukeneye nkaza mu buryo bw'ibanga tujya dukora ukuntu burya ngo nirindi banga TV show arukuru uburyo bw'ibanga dushobora kugeza ku muntu ariko ku mugani ntago uciye mu buryo uvuga nanjye iryo zina naritekerejeho nirindi banga TV urumva haba harimo ibanga guys ntabwo nzabicisha irungu mukomeze mukande subscribe like share and comment for more video and more details kugira ngo tujye tubagezaho ibiganiro birimo ubwenge cyangwa se ibiganiro bigezweho so rero nuko twababwira reka wenda
dusoze uniki wabwira abakunzi bawe icyo nababwira nuko mbakunda ariko bambwiye umuntu witwa Nitegeka Elia nihangane kuba nsubiye inyuma twaranganye tugirana amasinde ngo ntereta uwo mukobwa ariko uwo mukobwa nyine nimba ari nawe azashyiraho comment cyane mba azakurikirana ikiganiro azambabarire ariko bavuze izina rimwe iryo zina ni Kirisitu ryitwa benshi ntago bashyizeho amazina abiri ubwo rero yihangane ariko arabizi neza nawe yuko rwose amanota ye yarari hasi ubwo rero nsaba yuko nazajya mufasha ndamufasha ibintu bikagenda neza kandi koko amanota yarazamutse umutipe rero yarangije aravuga ati aha ati nuko karabaye tukazajya nyine tugira ugasanga hasa nk'aho harimo utuntu tw'amasinde ariko mu nyuma yaje gukemuka amaze gukemuka rero hari abatabizi yuko ayo masinde twayarimye ariko naramubuze ahubwo uwo muntu wabibajije aze kuza kumuha linki noneho nawe azashyireho comment n'ibintu aba ngombwa tuzongere duhure tuganire sawa murakoze cyane ikindi nongeraho nyine ndabakunda cyane urumva kandi nishimiye ubutumire bwanyu n'ubutane mumpamagara nzabitaba nabo bakunzi bacu nabo bakomereza aho ngaho bakanda subscribe irindi banga TV show ni abantu ba mbere ciao.